like it was back in the style. Biragoye kwa kwemera ko ashaje kandi azi kwiterura gutya, ariko uzandusha imbaraga azanjane. uburyo yirukankamo bwo buratangaje. Ntabwo byumvikana ukuntu wahamya ko ari umusore kandi avuga atitira. Abenshi mumuzi nka se wa Nsabi na Bikokora. Harya ubundi koko ni se wa Nsabi? Ubundi afite imyaka ingahe? Yarize cyangwa niyize? Ubundi ari we na Nsabi umukuru ninde? Ikaze kuri Ni Today. Iki kiganiro ni ubuzima n'imibereho. Nge tugiye kubana ndiraho nari nshimiye Imana. Uyu mubona mu isura y'abasaza, inkono y'itabi mu kanwa, ikoti ryacitse, ingofero y'abasaza, n'inkoni hafi aho. Benshi mukaba muzi nka Bijiyo Bija Geregwari, yitwa Prosper Manizabayo. Yiganye na Nsabi MCB. Akarere ka Musanze, umurenge wa Muhoza, niho yavukiye aranahakurira. Nyuma yo gusoza kwiga kwe nakomeza kaminuza, yahise ashaka uburambe bw'imyaka 2 mu Kiyede. Ntabwo ndibuvuge ku itariki n'ukwezi, ariko umwaka yabonye mu izuba ni 1995. Ubu tuvugana afite imyaka 29. Ku itariki 24 Gicurasi 2020 nibwo video ya mbere yagiye hanze, ari kumwe na Nsabi ndetse n'abandi bagiye batandukanye ku Irebero TV. Gukina yigize nk'umusaza ni umwihariko we wanatumye amenyekana hirya no hino ku isi. Waba ushaje, uri umubyeyi, urubyiruko cyangwa umwana, nta kuntu waba utamuzi. Ururimi rwose waba wumva waragusetsa, ararukoresha gukirigita gusetse akoresheje ikinyarwanda cye kimusanze benshi bita ikiburera. Ku myaka ya 29 ubatunze imodoka ye nziza y'igikoko. Aracyari umusore w'imyaka 29. Nta mugore afite, nta n'umukunzi afite. Prosper Manizabayo mwakunze cyane nka se wa Nsabi, uzwi ku izina rya Bijiyo Bija, niwe tumaze kumva. Ngendiro nari nshimiye Imana. Dukomeze tubane kuri Ni Today. Ndabashimiye. Like it was back in the style.